Jesus. None nk'aba bantu ahantu mujya ugomba kwemera ko ibintu byose wabikunze. You dey smoke igbo. You dey take India. Jesus. I'm not here speaking out. Eh? As I'm not here, you speaking out. I don't want peace. I want problems. Ariko yonyine naguhita mpabura ibihange ngatamikira hariya hasi urambuza. Ibintu by'ibyuma birimo. Tuza, ariko ubanze wumve ikintu noneho kigezweho, ibyo tugiye gukora ubu ngubu n'ahandi tugiye kuganira rero sasa. Dukoresha ibyuma cyambaye kari kugenda tugateka imitwe nkajya mbeshabesha. Icyuma cyonyine atazamo n'urukezo, imbunda, machine gun, semugi ndetse n'ibindi bikoresho bigiye bitandukanye nabo tunize kazamo noneho. Umva yirushi n'ikibazo ko narura ibiryo nakarura n'ibifu byawe ngewe. Ibyo ntabwo nabikora pe. Ikintu cya mbere cyo kuba ni uguteka amata. Kujya ndi umuntu uzi gusenga, ukunda kwisengera. None se umuntu usenga njye nawe usengeraho? Basi uteka mutwe tuwukoreshe bibiriya cyese korowani, ibyo namenyereye. Kwa nyoko se niba ujya kubikora ibyo ngibyo kuvuga wowe ari njye nawe. Nyir'umupangu. Ahubwo uvuga ngo ninde nyir'ubwicanyi? Mr. Dira, ceceka manze umve ibyo kukubwira, aba aribyo ugira icyo ukurikiza. Ushaka kujya muri korowani, ugende mu rusengero wa gatanu ejo uhita ukomereza ujya he? Muri korowani. Ngiyi yarura ibiryo byahiye, iyi nayo ikabanga inyama, ushobora kurenga iyo gaho intambwe igiye gatatu ukuntu bikora nk'ama gangster bro. Njye ntabwo ujya wazana ibyo biporo man, nagutumiye kubera ko ngiye ngukeneye, urumva? Genda ushaka umuntu muri bufatanye mu kazi. Gusa ubwo ndamubona. Kuko kihagarabura ati ugomba gushaka umuntu ubikubunze byiza kandi uje mu kazi aje maze ntakari nta bijya guhatiriza umuntu. Ugenda ushaka umuntu turi bujyane mu kazi kakagenda neza cyane, witekereza kabiri. Amafaranga yarabuze, abantu barayakeneye, bakeneye n'akazi ntagahari. Umuntu ubikunze nganiriza umuntu ngo ntinde kwica. Ubimushyiremo abikunde, azi iki, azi ibyajemo. Mvuze ngo iki? Kagenda. Mvuze ngo iki? Uzana umuntu uko uramutse uzanye utabikunze, ubwo ngubwo niwe wabigendera. I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. Fasha urya, iri joro wakoze akazi neza kabisa. Bose jewe ndabimenyereye, ingoto nyikuramwo vuba vuba. None cya cyuma cyanjye ku munyu ahantu hose ndagicyaza. Ugiye amasegonda 2 nagiye kubona mbona uzaniye akararo. Umuhungu wanjye ubundi uyu nguyu rero ahombye kuva kera cyane. Jewe kariya kazi ndagashoboye, ahubwo ako nawe unyongeze umushahara nanjye kugira nkore nishimye. Wowe jya wica utitayeho, niba gufunga uzanabyihangana ufunge wenyine imyaka 20 iri wenyine, ntacyo byaba bitwaye se, ariko mu kazi kawe ujye ukomeza ugakore. Ariko bose banafunze, ariko none ese nawanzana amafaranga ukafunguza kubera nkora akazi neza? Ntabwo nakura n'igihumbi cy'ibiraha gihara. I don't want peace. Aba bantu ahantu mujya ugomba kwemera ko ibintu byose wabikunze. Ibiki? Ibiki ntabwo nabikubwiye. Ntacyo wambwiye. Ubona utuntu twiza, ibintu byose bakubwira byose uvuge ko ugiye nagusobanuriye byose wabyumvise. Ibintu Kandi ugomba bitarimo kubikora Imana neza. ntabwo mbyemera. Bitarimo Imana. Eh. Imana irimo. Bari iby'Imana byo kugenda. Kazi ko mu kujya bagenda nk'amafaranga sinaguhaye neza nijoro basi. Bose bampembye neza noneho eba kuva wakabaho bose. Rero niyo mpamvu nanjye bitewe n'akazi kawe ukuntu wakoze neza kivanga batabwira ibyuma bine hari basura ngo ubundi kandi tugiye mu mwiri ijoro ryo ni mama yake papa wanjye. Je ntari bi bose nongere ikibazo na gito, je ndi tayari. Nanjye nakwizeye wanyi. Suhuza abantu. Nje kubwiriza. Uje kubwiriza? Icyo kora sinabikubwiye. Si wambwiye nyine ibintu birimo Imana se ubwo? Ubwo nyine wumva ko aba ngaba babwiriza iby'Imana ibabwira. Yezu akuzwe, bavandi. Agira iki? Ariko ko mbona muri guharira mwembi, we sinakubwiye ngo umubwire ikimuzanye se akizi? Sinabikubwira. Ko birimo Imana nyine. Irimo nyine. Imana si wowe na biriya byuma. Ese umuntu w'umutiye icyuma bagiye n'abagiye mu ijuru ntabaye w'Imana? Mutere ntabyo ambwira, atanshimusa. Ibyo nakubwiye, ikintu cy'ikigabo aragishimuta. Waje unyikoreye se? Akagabo kuma n'agafite imikino bwakazanye yagasobanuriye. Hakumugani ko nakubwiye ngo uzanire umuntu uzi akazi ajemo kandi uzi agakunze, wamubwiye koko? Umva rata, ufata umuntu ukamwica ukamucunga ukamuzanira, ibyo ni ibintu bigoye, ntabwo wabikora. Ibyo ngibyo ni aka kanya ahita abikora. I don't want peace. I want problems always. Ngo kwica? Eh, guca umutwe tayari ugatuza, ibyo birarenze se? Iyo nyoni bayita gute ngiye kwica? Inyoni ni umuntu. Eh? Ntabwo nabigerageza. Sawa, ndaje nkwicira umutwe mama yangu.